Karasa neza. Hano nyine ako siwe bite byawe? Ubona ushaka gukurura umururumba. Gushyugunga niwe wayize. Wese niwe wayizanye. None ninde? Iyo utayakase wari kuyikura. Akira, ureka ko. Gaswere, ntabwo dutatu natwemera, ari njye wari utwaye. Akira. Reka, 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 ngaho izi ngizi usigaranye nawe utwarire. Kandi urebere ninde wagiye, ninde wayimwambuye wa mwana. Ese mwana, dusererere biswi, ongeraho akandi kamwe. Nimpaga ndaguha momo. Ongeraho akandi kamwe, mwana. Mwana, si ureba ko dutsindiye biswi? Uriya mukobwa twaciye ari kurya bwenge, gusa tugomba kuzitsindira. Karyoshye nk'umuhondo muri kawo. Ni umuti, ariko ubwo nyine ziriya bwenda zikurikiye, ni wowe muntu wa mbere wiba televiziyo bari kuyireba. Ndetse ntitwiseyeho. Wajya dusize umuvandimwe. Kandi koko abajya atera boro, yarangiza akagira ati akasura buki wende bakuru. Uretse nawe yari aturiye. Nawe ntabwo uzapfa kubona. Atari mboni bayikamo bukeya wakintu fata sha none. Ibintu ni amahoro, ariko. Ese utwo tuntu se mwagize se? Twari turashe ubwende hano, gaswera abizi, agato kava kwiguye. None se ko niba ugiye kuzigugumiriza wakintu? Agato kava kwiguye, mwana, reka dupfe kudusangira, n'ubundi ntacyo twakwimana nk'abavandimwe. Reka ngiye mbibarize mwabaswera. Iki? None se ubu murashaka boro, sibyo? Ese ibi ni ibiki murashe mwana ubu? Wese warashe. Wazanye iki wose? We warashe iki? Dore ikintu upfa n'uno muswera rero, turamukunda ariko agira ubugore. Basimani kano se ntabwo mugashakaho ko basi? None. Nta ni mumerere. Niko kakurokoye, gaswera. Ariko wazamugurira ikabure, mwana, umuntu akajya amuzirika n'umuswera. Na nawe urabishyigikiye, ntamuyigure mu nzu. Bagafite ugiye gupfa byimba umutwe. Ntabwo reka tubyihorere, reka nitwire, reka mubyinde hakiri kare. Mwana, reka nkubwira, ibintu byo gupfa byimba, ariko nawe ugabanye cyane, niko bimeze. Ni ibiremwa by'Imana yashyizeho. Komeza, ariko nyine ngo ukiwe. Iki gitumye urakara gutya? Ikindi akaje se uragishinzwe nuko murasha akaboro gatoya, mwana, usiye utuntu dutatu, mwana. Erega. None se ikibazo ni ukuba tuguhamagaye, cyangwa ikibazo ni uko tutari kuguhamagara? Ahubwo se murarenda munyihamagara, mwigize mumuhamagara ko nari mbari imbere ahubwo. Kuki utari waje? Ahubwo baza uti yaba ari nk'umuntu wanjye mwame ubugenge, ariko reka mbereke nyine n'utuntu nyine mbacishijemo gakeya. Turakuzi. Ni ukugira urimo gukina. Byadanye ni ukugira nyine buriya n'amandigi iyo turi kumwe, urumva ngomba no gukangana, ariko mwana, urumva. Birumvikana. Ugahera ku bavandimwe ukanga se wawe. Ahubwo reka tuve hano tugende mwabaswera, kuko utangiye kujya hano ngo byarangira. Kaba kabaye. Mwebwe nyine ngiye kunyura aha ngaha, ariko mwana, izo boro muzira se amana utagasize hose. Genda, mwana we, n'ubundi. Zana nkwereke, zana, ariko hereza, ariko se waje ureka ko wowe nyine urumva turagafatira mu rugo, mani. Ii, mubanze mukubite n'utundi. Ese ubwo nicyo wari ukampereye, mwana? Agusubize se, fata urutoki ngana. Ariko noneho umunsi nazihamije pe. Yehe, nyataye. Uko mutazi mutanazi twariye, urumva habura ikintu utakunda. Ariko ako kantu, mwana. Yego, uramuke Tugende, gaswera. Yewe bro, meze ute se, mwana? Yego, uraza sawa ku icupa, bro. None se ni Just do it! Make your dreams come true! Just biteze do it! Oya, tubanze tunywe, gaswera. Wibuke ko twariye ariko ntitwanyweye, tubanze Tangahe. tunywe. Ah. Bagiye kwipomba hejuru mwangegera. Amafaranga, amafaranga. Ushaka amafaranga. Amafaranga, bro. Imwe mbi ndebera none ndagapfa iki gihe. Ma inka data, turashize none kandi ibyari imikino biravamo ibindi, nta bwoba ufite. Murekure ariko, murekure ariko. Twaje kwiba icyo kunywa, twakibonye. Twebwe urumva twarangiye, twaje kwiba icyo kunywa twebwe. Fata hariya. Batambaye mwa. Hariya mwana, fata hariya, fata akaguru, fata akaguru. Fata akaguru, fata akaguru gaswe, fata akaguru. Kana wewe wewe. Fata ukuguru wa mbesire. Mwana, nta kintu afite, nta kintu afite. Icyo adafite, icyo adafite. Akose mundekere inzoga mwana. Muri sara kigira uriya. Fata agaswera. Mwebwe nta mafaranga mumubonanye. Twazitemberanya ahantu hose none murangiye nta. Uko ushobora kubigira gutyo mwana, nkakureka ukayinywera, njyewe nta niyo nyishaka, uzi ko nayihaye. Tuzanaho. Kandi mwana, dore ikintu upfa nawe ni iki ngiro? Tuzanaho ubugoryi nyine, utatuzanaho ubugoryi. Mwana, uno muswera wagiye umukaruma mwana. We urumva nawe nk'igi yacu, sibyo? Muswera mwana, uranyishe mwana. Fata mwana, fata, fata wa muswero. Umva se, ntumukize, ntumukize. Kanye ku wundi. Kandi mwana, mwana tuzakina. Ubundi se ko inzoga twayibonye twakwigendera, ariko jya umenya ko nkurusha imbaraga mwana. Ntabwo urazishije bikwereka ko utaziyumvisha. Muze tugende, muze tugende. Akantu umuntu yaritse. Ngegera gusa. Dore izihishe. Tugenda muzabone mwangegera.